ko nanjye mugani nkubaze buri ubona mu rusengero kuko hagakwiye kwicara moribu ariko iyo ribi isobanukiye ibintu by'Imana ku buryo bumva uri kuyobya abantu kuko mu cyacu abayicaye abantu benshi cyane hari n'abadafite mu mutwe wo kumva ibintu cyane ukaba wamuyobye ahubwo umva ukuntu mbyumva yicaremo naguhanura ngo nguhaye imodoka bamubaze mu gihe kingana icy'amezi abiri amezi abiri nashira itaraza bayimugurije cyangwa bohereze gereza urumva n'ibitaraza bahita bagukatira 15 kabisa bavuga tuyobeje abantu koko umuntu ashobora kukubwira ngo uzatunga imodoka ariko kubera ko yitegereje ko nubundi uri gukora cyane yakureba akabona byanga byakunda akabona byakunda byanga byakunda akabona ufite vizi igomba kukugeza ku modoka akavuga tumva Imana ivuze ko izaguha imodoka ariko wavuga ngo Imana yaragutabaye uracyambara ipana rukuburiwe n'abantu ugahita ujya no kubishima Imana mu rusengero ngo sigaye nambaye ikote ikote ryaguzwe n'undi mugabo ntago Imana yakwiye gutaba oya ntago itabara icyo ntanubwo reka mbashimire abakunzi bacu bo kwisezerano TV mbashimire nshimire by'umwihariko abatumirwa twakiriye ngira ngo Ernest yo gushize twaraganiye mwaramubonye ariko ari kumwe na mugenzi we ngira ngo ariko na Ernest banza usuhuza abantu nabibwire kubutakubona nongeye kubasuhuza nubundi ni Habineza Ernest naringarutse mu kiganiro ahangaha kuri televiziyo ndi kumwe na mugenzi wanjye tukaba twatumiwe na ISEZERANO TV ya murakoze cyane amazina yange nange nitwa ndinzwe n'Imana Isaie ndumo Kristo nkunda Imana aba no muri rimbi usengera he usengera muri adeteri aha reka tubashimire ko mwitabiriye ubutumire bwacu ubushize Ernest twari twaganiriye atubwira ku kintu cyo gukora avuga ati abakristo bakwiye gukora gukura amaboko mu mifuka bagakora ibintu byo kwicara ku masezerano bakwiye kubyibagirwa kuko ntazasohoka nawe ni kubyumva Ernest rero buri Ernest ntago numva atarabeshye bon abantu ntibaze kujajinga ko turi inyuma ya bibiliya oya Erine tubabwiza ukuri ntabwo tuje kubwira abantu ko turaba hakana bibiliya cyangwa iby'Imana ivuga ntiduhakanye ko Imana ikora Imana irakora hariho n'ingero nyinshi dufite Erine z'abantu Imana yakoreye mu buryo buri spirituel ariko nyine mu buryo buri spirituel umuntu akaba Imana ikaba yaramubwiye ibintu ikabisohoza abantu koko turabafite ariko dufite n'abandi bafite imyumvire ipfuye ariko hagati ariko Ernest we yavuga ku ibintu by'amasezerano atabyumva neza by'amasezerano rwose agendanye n'ibintu by'imikorere n'iterambere nibyo wemera gusa ntago nemera ko isezerano ubundi amasezerano ubundi nge nemera Imana ishobora kukubwira ati wenda nzaguha urubyaro wararubuze igihe kikagera ukarubona koko Imana buri iratabara Imana ishobora kukubwira ati nzaguha nzagukiza uburwayi igihe kikagira ukabukira ibyo bintu ndabyemera ariko amasezerano buriya ntemera ni amasezerano ku bintu bigendanye n'ubutunzi nubwo ngo abantu bakwiye gufata amasezerano gukora ahubwo ubutunzi urabukorera ubutunzi urabukorera wenge nibyo ngibyo nemera pe twebwe ntago twaje inyuma ya bibiliya abantu baze kutwumva neza bataza no kuvuga ngo bari abantu bayobye muya ntago turi inyuma ya bibiliya twemera ko Imana ikora twemera ko Imana isezeranye ikanasohoza ibyo dufite n'ingero ariko abantu dushaka gukangura cyane n'abantu urugero Imana arakubwiye ngo nguhaye imodoka ntibabaho Erine ntibabaho Imana irakubwira ngo nguhaye imodoka ntibikubwiriye aho irabikubwiye uricaye ukajya ubwira abantu ngo Imana yarambwiye njyewe rero Ernest ntunsuzugure buriya ntunsuzugure nubwo mbona gutya ngenda ni isezerano Ernest ndi kwise mukaba mwana rwana muvuga ngo ndi kwisezerano by'Imana yambwiye ko nzatunga imodoka babona dusangira ibishyimbo nubwo ukumva abanwana nubwo babona dusangira ibishyimbo mfite isezerano ry'uko Imana yambwiye ko izampa imodoka abo bantu turabafite mutwumve neza ntabwo turi inyuma ya bibiliya oya uwo muntu dore abantu twaje gukangura Erine twaje gukangura abantu
abantu twaje gukangura bagisinziriye harimo abantu basinziriye gusinzira abantu bafite si mu buryo bwo hari abantu basinziriye kandi babona eh harimo abantu bimpumyi mu buryo bw'umwuka kandi wabarebesha amaso y'umubiri ukabona barabona bakamera nka babandi Yesu yavuze ngo barabwiriza ariko ibintu babwirije bigasigara biri hehe abo bantu rero tuje kubwira naba ngabo uwo muntu Imana yabwiye ngo nguhaye perimi nako nguhaye imodoka ni wa muntu udashobora kubwira ngo wafashe igitabo cy'amategeko y'umuhanda ugashaka ka provisoire Imana ari barakubwiye imodoka n'ukuri si ukubeshye Imana ntago izaza ngo igushakire na perimi nibitabo buriya rero ikintu nemera buriya gatoya ntago buriya nibyo by'imodoka njyewe mba mbyemera dore impamvu koko umuntu ashobora kukubwira ngo uzatunga imodoka ariko kubera ko yitegereje ko nubundi uri gukora cyane yakureba akabona byanga byakunda akabona byakunda byanga byakunda akabona ufite vizi igomba kukugeza ku modoka akavuga tumva Imana ivuze ko izaguha imodoka kubera ko nawe mu cyerekezo cyawe n'urugendo ufite ari urwo kuyigeraho ukumva wahita umugurira akantu bwacya mu gitondo ngo Imana yakuguriye ngo Imana yavuze ko igize gute iguhaye imodoka ntuzi eida nimba ari Imana ntuzi nimba ari n'imirimo y'amaboko abari amaboko yabikoze abari amaboko yabikoze kabisa kuko nta na rimwe nta bantu bicwa n'inzara tubona ku mihanda abantu ukabona abantu bicwe n'inzara ukabona bamuzaniye amata ukabona bigenze gute na gute urya muntu ndakubwira neza ko ashobora guterura isengesha agasenga cyane n'ubundi akarinda apfa ibiryo atabibonye ntagamana kimanuka ava mu ijuru amanuka nk'imvura ngo agwa abantu bayatoragure iyo periode yararangiye niyo mpamvu na bibiri y'uburyo yanditsemo ifite igihe ibibwira bigihe ko bibiliya haraho ivuga ngo abagore ntibakicare mu rusengero ngo bavuge bategereze babaza abagabo babo ubu ngubu ntago ariko bimeze bitewe na periode ibintu byavugiwemo n'icyabaga gihari nabo yashakaga kubwira abantu rero bamenye ngo ibi bintu biri kuvugwa ni nje biri kubwirwa cyangwa ni impitagi uwisezerano wemera ubundi ni erine njyewe isezerano igisezerano ndabyemera nemera ko Imana isezeranye umuntu ikanasohora bikanasohora wemera ko umuntu Imana ikubwiye uti nzaguha imodoka Imana imodoka uzayibona par chance mu buryo bw'Imana yabimbwiyemo birashoboka ntaza aho biturutse ariko Ernest we ntago aruko Ernest we ntabyumva gutyo ubwo haraho dutandukanije harahari rwose haraho dutandukanije kuko ubyemera noneho rero njyewe aho mbyemera nuko mfite ingero mfite ingero z'abantu Imana yabyiye ibintu ubona nta kintu afite ikabikora biciye mu bantu kuko Imana ntago izakoresha ibiti Imana ikoresha abantu ariko nabwo ikintu twebwe gikomeye cyane twaje kubwira abantu ni ikintu kimeze gutya n'abantu bicaye gusa kandi nabwo ikindi kintu tumaze kubona iyo modoka babarira nkubwire kandi usaba akantu hari abantu n'ubundi umuntu nazajya gusezeranya ikintu buriya twaga abakristo twagakwiye kugira umwuka w'Imana wihishurirwa bwo kumenya ngo ese ibi bintu mbwiwe sibyo ibi bintu mbwiwe ni Imana ibimbwiye cyangwa n'umuntu ubimbwiye igice cya mbere naragikurikiranye hari aho Ernest yavuze ngo amasezerano ameze nk'amahuri ariho namwe twahawe n'abantu kubera iki ntago wasenze ngo usaba Imana umwuka wihishurirwa wo kumenya ese ibi bintu nabwiwe nabibwiwe n'umuntu cyangwa hari ibintu tubwirwa n'abantu tutabwirwa n'Imana Erize bwiza abantu kuri ubabwire ko nibadakora batazabona ubutunzi ibyo bintu byo kuvuga ngo Imana yarababwiye babiveho rwose ubabwire ko nibadakora nta butunzi bazabona nta butunzi bazabona nibyo ngibyo kuvuga ngo Imana izabinyuza mu bantu ntago ibintu bizaca mu bantu ngo bize bigushake bitagusanze ku murimo n'akazi ku bwawe umuntu niwe abonye iryo sezerano wende yaba
bo tubari ko ari umuntu uri mubwira ari Imana ikoze cyane Imana igomba umugisha bari utangiye kuvuga ngo ubonye ibyo sezerano isezerano nubundi warirarindwa waririndisha gusenga sibyo aho ngaho rero isezerano umuntu yaririndisha gukiranuka ukashobojwe mu ntege nke zawe ugakiranuka mu ntege nke zawe ugushobojwe ukanasenga niko kurinda isezerano buryo isezerano rirabagarirwa ribagarirwa no gusenga no gukiranuka ariko ikindi oya umva ntabwo nshaka kujya kuguta ikindi ugakora nukiranuka udakora umva ngo nukiranuka udakora iryo sezerano rizasohora uriba niwe ibabara gufata baguca amaguru cyangwa baguca amaboko abana bawe bari irindi sezerano ari kugerageza uziko hari amasezerano tugira mu ruhare kugira ngo asohore kandi ari Imana yatubwiye nukuri Imana ikakubwira ngo nguhaye akazi naho yabitabivuze ugashaka ushobora kukabona uyu bifite iki ubushobozi kuko yavuze ngo nzaha umugi kuko biri ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu Imana ntago izaha umuntu none se umugisha izaha umuntu wifashe gutya Imana ikakubwira ngo nzaguha akazi ukicara mu rugo ngo utegereje ko Imana izaguha akazi Imana nizahuru ntago izava mu ijuru ngo izaguha akazi si ngombwa ko utegereza umuhanuzi ngo naza kubwire ngo Imana yavuze ngo uzabona akazi tangira ushakishe ahubwo Imana izaha umugisha bimuri gukora ewe Imana izaha umugisha ariko nabwo bidependinga kuko wabikoze neza ntago ibintu bikozwe nabi biba bifite umugisha nubundi wo gushyiremo imbaraga mu kazi kawe ugakore neza ubundi ubone za promotion gutyo ugende uzamuka nyine hari ikintu Ernest ubushize twaganira tubwira ati wena ngo umuntu akajya gutanga ubuhamya ngo nakoze ubukwe ngo mfite igiceri cy'ijana ati ngiye uwo muntu ahubwo nkwiye kumubaza hama kumufunga nuko umufunga amafaranga yakoresheje ubukwe akwiye kwishyura ubundi ntabwo ryaba ari isezerano ry'Imana nubundi hari ikorasi bajya batera cyangwa ibintu bajya batwigisha twebwe abantu ntibaze kutwumva nabi ntabwo twagiye kure y'iby'abantu bajya bigisha ariko reka nkubwire Kwa mfano mugire uwa muntu nukuri si ukubeshya uwa muntu ujya kuvuga ngo nakoze ubukwe mfite igiceri cy'icumi tuvugisha ukuri shyira muri logike nk'umuntu ushyira muri logike nkawe udukurikiye ubukwe bw'igiceri cy'icumi koko tuvugisha ukuri pe hari abantu bavuga ngo ukumva hagaze imbere y'abantu njyewe Elize ndashima Imana mumfashe gushima sibyo muze kumfasha gushima bamwe bakariramba bamwe muze gupfukama murambarare muryame hasi mugira ute tuze gushima Imana ngo ndashima Imana ko nakoze ubukwe mfite igiceri cy'ijana mu mufuka ngo Erine wumve mu gice cya mbere naragukurikiranye hari aho wabivuzeho ngo ugateranya abantu uvuga ati ngo abantu bagaterana bavuga muze tumwegeranyize fanta muze byacitse yemwe mwaka byaremwe yemwe arasebye aragize ute urumva ntari kugora abantu uwo muntu ntari kugora abantu akuvuna abantu cyane abantu bakoreya yabo barimo barayasohora uwo muntu ari kuvuna abantu ku mafaranga Imana yabihereye barakoze ariko nabo barakoze erege neste reka nkubwire na wa muntu Imana agutwerereye ibihumbi veni nagera mu gikari gato ya fantasy irabuze ngo yikore mandi ngo bateranye bagure nibajya kuri kato basange ntayihari yikore mandi ubwo se urumva ahubwo utari kwiba urumva ibintu uri gusebya abantu gusa oya umuntu nk'uwo ngo abakwiye guhanwa rwose abakwiye guhanwa kongera kubanza kitekerezaho akagera ku byishimo yakoreye Ernest waragira ati ngo mu rusengero habye hicara RIB nibyo mu rusengero ngo haga kwiye kwicara RIB kuko nimba umuntu avuze ngo nakoresheje igiceri cy'ijana hari abasore nka senkani bahita bagendera muri uwo murongo wa dushaka inkwano z'iki Imana izabikora niko bakajya baririmba ati zatugira ukundi kuntu aserine harakantu ariko se koko nanjye mugani nkubaze buri ubona mu rusengero kuko hagakwiye kwicara moribu ariko iyo RIB isobanukiwe ibintu by'Imana ku buryo bumva uri kuyobya abantu kuko mu bucaca haba yicaye abantu benshi cyane hari n'abava badafite mu mutwe wo kumva ibintu cyane ukaba wamuyobye ahubwo umva ukuntu mbyumva yicaremo naguhanura ngo nguhaye imodoka bamubaze mu gihe kingana iki amezi abiri nashira itaraza bayimugurishe cyangwa bohereze gereza urumva niba itaraza cumi n'itanu bavuga tuyobeje abantu
bakubaze iyo modoka imodoka ndayiguhaye babanze bahite bakubaza iyo modoka babyandika ahantu Samuel iyo modoka izaza mu gihe kingana iki noneho nibidasohora ngo ubwo yitwaye nabi ngo amasezerano ngo arabagarirwa kibaza ibintu bitagira forumire utapfa niba uhanuriye umuntu umwereke n'inzira ibyo bintu bishobora kuzacamo kuko ashobora kuba ari impumyi mu buryo bw'umwuka atanumva ibintu by'Imana ubibwiye umuntu wifata ubibwira umuntu ngo mbo Imana ivuze kuzagura imodoka usange nubundi kubera ko umubona ha amafaranga nubundi ejo mu gitondo yari kuzayigura ibyo bintu bikazamo ibintu by'amaranga mutima abantu ba bantu babatekinisiye nyine agenda ashaka amafaranga ariko wavuga ngo Imana yaragutabaye uracyambara ipana rukuburiwe n'abantu ugahita ujya no kubishima Imana mu rusengero umufashe gushima gusigaye nambaye ikote ikote ryarguzwe n'undi mugabo ntago Imana yakwiye gutaba oya ntago itabara icyo n'ubwo ngo ntago yemera ko umuntu akuye no kujya kwirata ku bintu byavuye mu maboko y'abandi bantu eh kareke uwo kuri ibyawe ukorera ibyawe ushora amaboko ukore nimba umuntu aguhaye nibyo no kazi yugize kukwera ntagushoboye ntago wishoboye urumva noneho igihe cyawe cyo kwishobora n'ukubasha kurya ibyo wihahiye urumva umuntu usabiriza cyangwa umuntu uhabwa amafunguro urumva ntaga kuye kujya imbere y'abandi avuge ngo ubu ngubu Imana yarangaburiye oya ntago uraryo uracyashonje no yaba uracyashonje yewe ngahungewe rwose reka nkubyiza ukuri nje nemera ko Imana ikora kandi gukora ku Imana bica mu bantu mugihe cy'Abisiraheli ijya biserere basabaga Imana ngo ibahe inyama hari uburyo Imana yamanuraga amanu koko mu buryo bufatika direct sibyo ariko iki gihe twibuke ko hariho ama twibuke ko na Bibiliya harimo isezerano rishya n'isezerano rya kera no kuvuga ngo hari ibyo abantu b'iki gihe bigisha kandi ibyo bintu bimeze nkaho biri kubwirwa abantu bo mu isezerano rya kera ngiye gusimakanye ko Imana isoho gukora ku Imana ku iki gihe turimo bica mu bantu nge ndabyemera erize nkubaza akabazo nyine reka nkubaze kuri ibyo wemera reka tukigirane kugira ngo gikemuke ndagira ngo gikemuke bikora koko ariko biciye mu kimubana ubu ngubu urumva ufite ishingiro ryo kuba ushobora kujya imbere y'abantu ukavuga ko Imana yakwambitse kubera yuko wambaye ipantaro waguriwe n'uyu nguyu Erimneste yaguhaye wambaye ikote yaguhaye Imana yarakugaburiye kuko waje wanjuka harya saa sita cyangwa nkaba nakuzaniye umufuka w'akawunga ntaga ari uko nguko Imana igabura none si Imana ahubwo abantu ntago bazi ngo Imana itanga gute kubgwa Imana itanga gute kuba ufite ubushobozi bwo kwihahira nimba ari ku rwego rwo kuvuga ngo waragaburiwe n'Imana kuba nge mfite ubushobozi bunjyana ku isoko nkahaha urumva ntago nge nemera ko Imana yagabuye kubera yuko ndimo ndatungwa na rubanda nemera yuko burya birya bintu ngeza heza pe kuko cyakiciro cyo gutungwa na rubanda cyahagaze ndimo ndatungwa n'amaboko yanjye hari waruvuze ngo hari cyo mutemeranyaho ngewe hari cyo tutemeranyaho Ernest we nubundi ameze nkaho atemera kamasezerano y'Imana abaho amasezerano nemera kabaho ariko amasezerano ntemera kabaho na amasezerano y'ibigendanye n'iterambere iterambere riva mu maboko y'abantu ubutunzi burakorerwa ubutunzi barabukorera ubutunzi barabukorera ubutunzi mwana itanga ariko biciye mu ibicishije mu bantu aho ngaho rero niho ntemera kuko ntago yemera ko ukwiye gutungwa n'ibyo Ernest we ntago yemera ko umuntu yagakwiye kujya gushima Imana avuga ati ndashima Imana ko yacishije muri runaka akamufuka akawunga ntarya ibyo ntabyemera ibyo ntago mbyemera uri maskini uri kumva ntacyura nimba reka dutekereje gutyo nimba wowe ushima Imana ko bakugaburiye umufuka w'akawunga urumva wawuguhaye ari wowe n'uwawuguhaye ahubwo uw'Imana yahaye ninde ari wowe n'uwaguhaye urumva haga ari indi Imana yahaye kandi amasezerano y'Imana kugira ngo asohore aca mu bantu
None se Imana ubwo rero ari uko bimeze abitwa abanyamasezerano batunzwe n'iby'abandi ayo masezerano Imana yayigumanira na njyewe ahubwo nka producinga nkajya ntunga abanyamasezerano nkajya ntunga abanyamase bakaza nkabaha nkagira ubushobozi bubatunga bakajya bajya gushima Imana ko batunzwe n'imifuka y'akawunga mbahereza ubwo ngubwo baba babayeho nabi cyane ubwo urumva abanyamasezerano ari uko babayeho baba arindushye tugisoreza aha ngaha ariko ntekereza ko abakunzi bacu babashe gusobanukirwa no gwenda mutemeranye ku masezerano ariko hari icyo mwemeranyaho ko abantu bakwiye gukora nicyo kibazo kigamije kandi gukora ikintu nyamukuru twashakaga kubwira abantu twebwe njyewe ku giti cyanjye aho nyine hari aho ntemeranya na Ernest njyewe ku giti cyanjye ne ise amasezerano y'Imana ndayemera nemera kana nasohora bitewe n'igihe runaka Imana ikorera ku gihe cyayo nta buryo umuntu ashobora umwana w'umuntu ashobora no kuganura ibintu akubwira ngo nyuma y'ibyumweru bibiri ugasanga ntibe nabaye ugasanga ejo mugana umujyanishe muri RIB ngo runaka yambwe ngo runaka nk'Imana amucishemo ngiza imodoka n'iyima ngo ku cyumweru akojya kumufungisha nemera ko Imana ikorera mu gihe cyayo ariko nabwo tubwira abantu ngo tegereza amasezerano n'Imana ariko nanakuri ureke gushyira amaboko mu mufuka ugende n'imfunguzo ugendane contact mu ntoki mu muhanda ubwire Imana Imana dore mwabakobwa mwe dore Imana yambwiye imodoka nimushaka mu nkundi oya kora kugira ngo uzagure hari arama niyo mpamvu twavuze kare hari ibintu Imana ikora ariko twabigize mu ruhare koze umuhanuzi atabivuze imodoka ntiwayigura ariko n'umuhanuzi yavuze ugakora ntandeke ibyo ngibyo rero ushobora gusanga yavuze atari Imana yavuze uri kumva nubundi ukayigura tu kuko nubundi uri muki uri mu nzira yo kugira gute yo kuyigura niyo mpamvu kare nababwiye ngo tujye dusaba Imana iduhe umwuka wihishurirwa tumenye ngo ese aya masezerano umuntu amanuriye ampaye ni umuntu yampaye cyangwa n'Imana yampaye abakristo twagakwiye kugira buriya natwe abakristo nubwo abakristo bose bataba bahanuzi twagakwiye gusaba Imana undi mwuka natwe wihishurirwa w'ubwenge Imana ishimwe cyane umwuka w'ubwenge wo kumenya ngo ese kuko harimo ijambo rivuga ngo umunyamubiri ntago yagenzura umunyamwuka ariko umunyamwuka yagenzura umunyamubiri urumva ibyo bintu bidatandukanye natwe rero nubwo twaba turi abanyamubiri turi guhanarwa n'abanyamwuka twagakwiye kugira umwuka wihishurirwa n'ubwenge bwo kumenya ngo ese ibi bintu bibwiwe n'umuntu cyangwa bibwiwe n'Imana reka mbabaze njye buriya rero muranansetsa cyane ko mumvuga ko mwizera bibiliya Bibiliya ikavuga ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo ubundi irindi sezerano mushaka ni irihe mwakwemera ibyavuzwe muri Bibiliya nuvuga ngo isezerano ko abantu bakwiye gukora oya Bibiliya ivuga ngo muvuge yuko abakiranutsi bazagira gute bazagubwa neza kuko bazabeshwaho n'imirimo y'amaboko yabo nitababeshaho bazagubwa nabi imirimo y'amaboko yabo nitababeshaho bizagenda gute bazagubwa nabi uziba niko bimeze ibyo ngibyo ubundi ibyo bintu by'amasezerano biza ku ruhande ni ibihe ko bahawe Bibiliya bahawe Bibiliya muzagubwa neza kuko muzatungwa n'imirimo y'amaboko yanyu nimba nta kazi ufite uzagubwa nabi nimba ugafite imirimo y'amaboko yawe iragutunze nta kindi reka mbashime rero kubw'umwanya wanyu mwaduhaye ngira ngo kibaye igihe cy'umwanya muto mwari mufite kuko hari ibindi bigomba gukorwa ariko ntekereza ko nabari badukukiye nabo bazaduha ibitekerezo byabo hasi muri comment kugira ngo tuzagaruke wenda tubagezeho ibitekerezo byabo noneho mwongere mu buse n'ababiganiraho reka rero noneho musezera abakunzi bacu niwe mutanga n'ama contact kugira ngo baba bavugisha simbizi ubundi dusoze ikiganiro cyacu turabasezeye nihave neza Ernest nanjye nitwa ndinzwe n'Imana Isaie nkuko natangiye mbivuga turabashimiye cyane turabakristo turabagenzi bajya mu ijuru kandi Imana ibaho umugisha cyane kuba mwadukurikiye nimwongera kudukinira n'ubundi muzatubona ku Isezerano TV mu rugendo rwo gukora rero mba mvuga ngerageza gufata bikeya mfite nkabibyaza umusaruro nkoramo inkweto nkora amasandari y'abagabo nkakora inkweto z'uyimpu nkakora inkweto z'abadamu ibyo ngibyo bimfasha kugira ngo nyine ngere ndebe ko nahindura ubuzima nange niteze imbere
ni ibintu byiza cyane abazungu barabikunda n'abirabura barabikunda ndetse n'abanyarwanda ni ibintu bya made in Rwanda ariko bikomeye uwadushaka rero dukorera ikinyinya yaduhamagara ushaka no kwiga twakwigisha ugakura amaboko mu mufuka ugakora ibintu by'amasezerano utegereje utakoze ukabishyira hasi ukitabira umurimo tukareba ko twese twafatanya urugendo rwo kwiteza imbere nimero watubonaho ni 0784 364 549 cyangwa se 0785 333 546 murakoze amahoro y'Imana bane namwe nje nimero mwancakiraho mubashaka ko tuvugana ni 0783 131 137 murakoze cyane Imana ibaho umugisha reka nshimire Ernest na Isaie ngo ibiganiro byacu byo kwisezerano TV byo birakomeza.